Ndamubwira ati: "Jackie, twagiye." Urukundo rwa Duma na Jackie ruragurumana buri munsi kuri telefoni, buri munsi kuri telefoni. Ngo wowe na Jackie? Njye na Jackie. Ariko Jackie nkamubwira ati: "Jackie, tugiye kumvikana, ushobora kuba urimo urashaka kunkura ibyinyo." Ariko abakobwa b'i Kigali baza bakwikundishwaho kugira ngo bahite bavuga ati: "Meza $100, meza $200," aho ngaho. Buri nguni abantu baravuga ngo njyewe naje i Kigali ngo ndakena. Ariko ngo aspendinze amafaranga menshi, byo ni ibintu ngo mwarabivugaga. Ntabwo baba babesha. Naje i Kigali ndakena, ariko mbaza ngo ni iki cyagukenesheje cyane? Nari mfite cyaze genge irya amafaranga ya studio, ya video n'iki, ariko ibyo si byo byankenesheje. Hari ikintu cyitwa umufana ngo w'umukobwa, ukajya kubona icyana kikwandikiye muri DM cyangwa ngo: "Duma, ngo ndi umufana wawe," ngo: "Mana," ngo: "Mana, mana," ngo: "Ndashaka kubonana nawe," ngo: "Iminota ngo 5," ngo: "Ni ukuri mu mwanya," ngo: "Iminota 5." Afite ikibero cyiza. Nkareba urwana nkavuga ati: "Jyewe naba ninde wo kwanga guhura n'uru rwana rwiza rusa gutya?" Kuko inanirwa kenshi we ni umusitari nyine, superstar, nawe urambona, sibyo? Ntabwo ari ukuzana urwana ruri aho ruciriritse, rutaranywa nuza za Moët. Ahubwo ahantu rugomba kunsanga niho nagombaga kubyimbira. Urabona nkarubwira ngo nsanga nk'ahantu ho kuri Onomo. Urwo nahita rufata akamoto. Ibyo byambagaho buri munsi, ibintu nibona kuba ndakubwira byambagaho buri munsi. Icyana kikansanga nko kuri Onomo. Cyagera kuri Onomo kikaza ngo: "Urihe?" ngo: "Urihe?" Ukajya kubona kivura, urabona kuri Onomo uri hejuru gutyo, ukajya kubona icyana kimwe kiba mu escalier hariya. Cyana kijya kungeraho, nkavuga ati: "Ndagasikembari kiri kuri telefone." Ntabwo aragiye. Kireba gutya ngo: "Dunga, urihe?" Kikandeba gutya. Urabona icyamamare uhita ukibona ahantu hose aho kibonye. Noneho Dumba ndi signature na nimeze nk'amafaranga. Ngo: "Oh, Duma," kikaza kikampobera. Noneho ubwo nyine nk'umugabo, umuntu w'umugabo wa twebwe Imana yaturemye turi abagabo. Umuntu w'umugabo nkahita mubwira ati: "Bite?" Ngo: "Ngo ndakunda cyane." Mbwira: "Nta kibazo, yicara hasi baguhe icyo kunywa." Bro, icara, nta kibazo ngo Ariko bagire icyo za kunywa. Moët ubwo ntabwo ari bwa buyoga. Nahe Dumba wasa uri kumwe na Dumba wagenda gusaba ngo Primus, ngo Tusker, ngo cyangwa Noneho kwira nabona nanjye nabaga nacyusize ibyana bisa neza sha, kikagenda kigasaba bori ihenze. Icyo nkakigurira, mva aho ngaho ndepanje nibura amafaranga 60,000 make. Kandi ubwo ngomba kugenda kugurira Microgène wa Brian. Nawe avuga ngo avuga ati: "Mfite umurara wanjye afite ibiceri." Microgène abakuri bane ngo none ngugera hano njye ari gaswe ngo none wa ngo none se ngo bimeze gute? Ndacyari kumwe n'urwana. Abadoda. Icyo kikaba kiragiye uwo munsi, hakaza ikindi cy'umunsi ukurikiraho, hakaza ikindi cy'umunsi ukurikiraho. Hariho cyazegege, hariho byande, hariho bande, hariho n'abantu mwibaza ko ari abakire bari bariho bararya yanjye. Bro, amafaranga yaragiye, ngera ahantu wa mugani wa Microgène, mva i Kanombe ngenda ku Ruyenzi, imva mu modoka, mva muri Mercedes Benz ntangira kugenda muri ka kaboro, bwa bumodoka bwari bumeze nk'umugati, nshiramo cyazegenge inyuma yose, nkahita nigendera muri studio. Kandi ngo waje nyine ufite Benz. Naje mfite Benz. Ugenda umanura urwego gake gake, uvuga ati: "Ibi ngibi consommation zibaye nyinshi." Noneho ngera no ku birenge. Abakaritatsi batangira kumfotora ndimo ndabura, ndimo ndaciririkanya kuri moto kajya ku Ruyenzi hejuru. Iyo ugeze kuri moto, mwana, uwo wahise. Ariko umusitari erega twebwe dufite ubusitari bubiri: dufite ubusitari bwo kuba, noneho ugasanga dufite n'ubusitari ubu ngubu bwo kuba tuzwi. Ntawe ubitindaho, navuga ati buriya ni n'ibintu ari gucreatinga. Ati umuniga arimo arakora content. Zahe. Niho rero niho umu entertainer atandukana n'abaza n'abahanzi. Umusani agiye n'amaguru aba yakotoye. Kubona Kenny Sol kujya n'amaguru aba yakotoye. Njye noneho nahinzi no kugenda nkava kuri moto ngeze Nyabugogo nkahita nivaho. Abarara buri murara nkagenda muha chesi. Dumba dumba abarara chesi, mpita ngenda nkagera muri Gasyata hariya nkahita nkora turn around. Ariko umuhanzi ngo nuze kwase nuza Jackie ngo yabuze uburyo azamuka. Reka nkizane, ariko Jackie ni ukwitwararika. Jackie, sinshaka RIB kuri request. Jackie, witwararike. Jackie, nguhamagaye kangahe? Urumva? Ko natangiye ngucira umugani. Ngo akojejemo. Ngo wakoze mu nyama y'ukuboko. Instagram, niba byaragenze gute, niba ari account yawe, ariko njyewe iyo maze iminota 2 nkajya kubona abantu ntabwo abantu 400 ndimo ndavugana nabo kuri Instagram, mpita nivaho. Kuvuga ko aho kugira mvugane n'abantu 400, mvugane n'abantu 100 kuri Instagram, nahita ninjira kuri TikTok, kuko n'ubundi baba ari bakeya, nkavugana n'aba TikTok, nuko tukaba tuyizamura gake. Oya, ba TikTok bo ni ako kanya. Ubu ngubu TikTok aba ari bwinshi bwose, bose baba batumbagiye bose, bagenda babagabana babagabanagabana. I thought you boy, you're Kenyan. Eh, niko Mkenya.